Yesu ashimwe bene data. Uyu munsi twasoma ijambo ry'Imana ridusanga muri igitabo cya Yuda 39:40 rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 13:14. Amagambo menshi kandi meza, ariko amagambo nimvu nifuje ko twasangira ni amagambo yo mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto 13, amagambo avuga ku rukundo. Ijambo ribaho nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo, bampindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukoraho imisozi ariko singira urukundo, nta kintu aba ndi cyo. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ritubwira ukuntu urukundo ariyo ngenzi, ariyo rufatiro rw'ibintu byose. Biravuze ngo niyo umuntu ngo yagira ngo impano ngo zo guhanura ngo akamenya ibishwe ngo ndetse n'ubwenge bwose ngo nubwo yagira kwizera kose ngo kubasha no gukuraho imisozi ngo ariko ntagire ukuntu ntacyo aba ari cyo. Urukundo rufite umumaro. Urukundo urufatiro rwa byose. Ibintu byinshi tubikora ko dufite urukundo, kandi ibintu byinshi tubibuzwa kubikora kuko tudafite urukundo. Imana idufashe cyane. Bibiliya iravuga ku murongo wa gatatu ngo kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Umurongo wa kane aravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, rukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Imana idufashe cyane. Arakomeza avuga ngo rubara byose, rwiyizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira, guhanura kuzarangizwa, no kuvuga mu ndimi kuvuga izindi ndimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwa kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice. Ariko Imana idufashe cyane. Ijambo ry'Imana riri kuvuga ibiranga urukundo. Umuntu ashobora kwibaza ngo ese urwo rukundo ndarufite? Ariko muri Bibiliya havuze ngo urukundo rwihanganira byose, rubabara byose, ngo urukundo niruhutiraho, n'ibindi byinshi cyane. Icyo numva nifuza ari kubasangiza uyu munsi nanjye nibwira ese ibi bintu biraturanga mu buzima bwacu? Kuko aho urukundo ruri haba, aho urukundo ruri ruba kudakora ibiteye isoni, kudashaka ibyarwo, kudahutiraho, kudatekereza ikibi ku bantu, kwihangana, kugira neza, kutagira ishyari. Urukundo nta kwirarira, urukundo ntirwihimbaza. Ese ibyo bintu biraturanga ngo rubarira byose, rwiguzera byose, rwiringira byose, ngo kandi rwihanganira byose? Ese mu by'ukuri urukundo rwacu rugeze hehe? Urukundo rwacu ruri hehe? Ese urukundo rwacu rushobora kuba ari urukundo rwihangana ariko tukaba ari urukundo rutizera, cyangwa urukundo rukora ibiteye isoni, cyangwa ruhutiraho, cyangwa rutekereza ibi ku bantu? Rwo si urukundo. Icyo numva rero nabifuriza uyu musore nanjye nifuriza ni uko twagira urukundo. Uje muri Imana avuze ngo ibintu byose bizashira, ngo ariko urukundo ngo nirwo ruzahoraho. Cyangwa uyu musore tukagira urukundo, ko urukundo nirwo ruyobora ibyo dukora, urukundo nirwo rutuma dukora ibyo dukora uyu munsi, urukundo nirwo ibanze rya byose. Ibindi byose tubikora kuko dufite urukundo, cyangwa ibindi byose tureka kubikora kuko tudafite urukundo. Ni ukuvuga ngo urukundo rugira imbaraga, rugira ububasha mu buzima bwacu. Imana idufashe cyane. Kandi tunasubira inyuma tukareba, urukundo ni cyo kimenyetso Kristo yatwitangiyemo, ko Yesu yatwitangiye kubera urukundo. Imana idufashe cyane. So ikintu rero nabifuriza nanjye nifuriza uyu munsi wa none ni uko urukundo rwaturanga mu byo tuvuga, mu byo dukora, mu buzima bwacu bwa buri munsi. Urukundo rukaba inimero ya mbere y'ibintu byose, urukundo rukaza imbere y'ibindi byose, ibindi byose bizakurikiraho kuko dufite urukundo. Kandi igihe twabuze urukundo nibwo ibintu byose biba byagiye. Imana idufashe cyane. Kuko hari umuntu uvuga ngo umujyi wawe utagifite urukundo, ngo menya ko uwo mwuka ngo yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe, ngo musabe ngo agaruke. Imana idufashe cyane. Urukundo ni ikimenyetso, urukundo ni igipimo
cy'uko umuntu abayeho cy'urwego umuntu agezeho niba umuntu yaragiraga urukundo mbere ubu ngubu akaba atakirufite twisuzume tumenye yuko ari icyo tubura dusaba Imana yongere duhe urukundo kuko urukundo runini rwo ngabire iruta byose urukundo rufite umumaro nibyo numvaga ashaka kubasangiza Yesu abahereza umugisha Shalom Shalom.